Uhamya bwa Rugwiro episode ya 21. Uyu akaba ari nawo musozo w'ubuhamya bwa Rugwiro. Ubwo duherukana Rugwiro yari yafashe umwanzuro wo kwifungisha ibyara ku buryo bwa burundu. Yahise ahurira na Nadia ku bitaro. Ese yaba yarakomeje umugambi we? Reka dukomeze twumve uko byagenze. Turabibutsa ko izi nkuru tuzibategurira kugira ngo zibashe kubahindura mu buryo bwiza. Mujye muzitega amatwi ariko muzikoramo inama zikomeye mu buzima. Kubona Nadia uwo munsi ntabwo nizeraga ko ari ibintu biri kuba mu by'ukuri. Buri wese yarabanje yitegereza undi kuko byari ibintu bitangaje. Nadia yari yarabaye mwiza kurusha mbere. Yari yarashyizeho ibisuko kandi yagaragaraga neza mu mwambaro w'abaganga. Twisanze twahoberanye biratinda nk'abantu bari bakumburanye. Yahise ambaza ati, "Rugwi, uje gukora icyano kwa muganga?" Namubwiye ko ari ibanga ryanjye, nuko ahita yongera arambwira ati, "Kuva ryari umisha amabanga? Ikindi kandi nanjye ndi muganga, wasanga ari njye uraza kukwakira. Ubwo se urakomeza umpishe?" Yabivuga gaseka, bigaragara ko ibyishimo byari byamurenze. Nanjye nari nanezerewe kubona Nadia ari umuganga kandi akiri mwiza nka kera. Twahise tujya ku ruhande mu busitani bw'ibitaro, nuko ndamubwira nti, "Nadi, nje kuboneza urubyaro." Yahise atungurwa cyane nuko arambaza ati, "Ye, utambwira ko usigaye ufite umugore. Rugwi, ubwo ushatse kuvuga iki?" Nahise nkomeza kumubwira impamvu nshaka kuboneza urubyaro, nuko ahita ambwira ati, "Awi, naringize ngo washatse umugore. Gusa ntabwo baguhagarikira ibyara ku buryo bwa burundu kandi ukiri ingaragu. Ikindi uracyari muto. Ariko se ubundi wasaze Rugwi, ni gute wafungisha ibyara ubundi?" Namubwiye ko ndakora igishoboka cyose ariko iyo serivisi bakayimpa kuko n'umwanzuro nari nafashe kandi ntahubutse. Nadia yarambwiye ati, "Ndumva bimbabaje pe. Ubwo se bivuze ko utazigera ushaka umugore mu buzima bwawe, Rugwi? Nyuma y'uko nkubura nta musore ndongera gukunda." Nahise musubiza nti, "Nanjye nta mukobwa ndongera gukunda, uretse ko ntanabyifuza. Kuko sinakwifuza umwari wahindukanyira miruho ku bwanjye kandi ari umuziranenge. Ikindi kandi nta mukobwa wakemera kubana n'umugabo azi neza ko atabyara." Nadia yamfashe mu kiganza nyitegereza umwanya, nanjye ntangira kwibuka hahise hanjye nawe. Yarongeye arambwira ati, "Rugwi, mfata ngufate. Ese igisubizo cya byose urabona ari ukwifungisha ibyara? Uretse ko nta muganga wabigukorera niyo wakoresha imbaraga zingana gute. Gusa uramfite kandi nagufasha kongera kugira ibyishimo mu buzima." Natunguwe n'ibyo Nadia yari ari kumbwira. Nahise numva urukundo namukundaga ruri kungarukamo. Nadia yahise ambwira amagambo akomeye agira ati, "Reka nkubere umufasha. Noneho tuzareka Imana ariho ubuzima bwacu ishusho. Tuzabaho bidukwiriye kandi bimwe tubona ko ari ngombwa. Ndakwinginze uyu munsi ujye mu rugo. Niwumva bidashoboka uzaze ngufashe kuboneza urubyaro ku buryo bwa burundu, nubwo nzaba ngize intimba y'ibihe byose. Ndashya gukunda Rugwi." Nahise musubiza nti, "Nanjye uracyari umwe mu mutima wanjye, Nadi. Uwo munsi natashye ntekereza inzira yose, nuko ntaragera iyo njya mpita ngaruka kwa muganga igitaraganya. Nabonye Nadia nuko ndamubwira nti, ubikunze ukambera urukundo rw'ubuzima bwanjye, nazahorana ibyishimo. Erega nta wiyuzuza, ahubwo yuzuzwa n'abandi." "Nyumva akadomo rwa." Yarampobeye, nuko mu mezi make dukora ubukwe. Ubu mfite imyaka 30 ndetse n'umugore umwe n'umwana umwe. Umuryango wanjye urishimye kandi n'uwo mvukamo ugenda ubona umucyo. Ndabashimira ko mwakurikiye urugendo rw'ubuzima bwanjye. Uyu ni umusozo w'ubuhamya bwanjye. Nkimara kumva inkuru tugezweho na Nyumva, natangiye kubura amahoro, numva ngize ishyaka ryo kuzavuga ibyambayeho kugira ngo nduhuke. Ubu ntimwakumva amahoro ngize mu mutima, kuko bisa nk'aho hahise hanjye habi mpashyinguye. Reka mbyite ko ubuhamya bwanjye bumeze nk'ubwibutsa ko abahungu nabo bakorerwa ihohoterwa rishingiye ku gitsina kandi bikabangiriza ubuzima. Guhohoterwa ni igikorwa cyibasira ubwonko, kigatwara igice kinini cy'imitekerereze yacu. Kuri ubu nubwo hashize imyaka myinshi bibaye, gusa rwo ngira ipfunwe ryo kumva ko nta b'umuntu ukomeye mu bandi.
Iyo mbyibutsa kenshi ncika intege kandi umurava nsanganywe ukagabanuka. Babyeyi, burya kugirana urukundo hagati yanyu bituma n'abana bumva ko bafite uburenganzira bwo kuba iwabo, bityo bikabarinda gutorongera ndetse no kujya gushaka akazi imburagihe. Iyo bagiye gushaka imibereho bakiri bato, niho babihemo bafata imibiri yabo bakayihindura ibikoresho byabo bitorezaho. Umwana nawe ntabwo amenya kwihagararaho kuko atigeze atozwa kwirinda no guhunga ikibi. Iyo umuryango urimo amakimbirane, bituma abana bumva ko bakwiye gushaka amahoro kandi bakayashakira ahandi. Njyewe umuryango wanjye wabaye intandaro ya byose, ariko nifuza ko mwebwe babyeyi mwahora mu bisoko y'ibyishimo ndetse n'ubuzima bwiza bw'imiryango yanyu. Bakoresha, umukozi wo mu rugo ntabwo akwiye gufatwa uko mwishakiye. Ntabwo ibibi byose ndetse n'ubuhemu bwose ari we bikwiye gukorerwa, ahubwo nawe akwiye kwitabwaho, bimwe bimuha icyizere cy'ejo hazaza heza. Ubu maze gukura, nibwo namenye ko ibyo nitaga impuhwe by'uwahoze ari mabuja wanjye, we yabaga bifitemo umugambi wo kuzanyanduza agakoko gatera sida. Kuko nyuma naje kumenya ko uwo mugore yaje gupfa azize ubwandu bw'agakoko gatera sida. Gusa Uwiteka yari amfiteho umugambi mwiza. Banyeshuri, kwambara umwambaro w'ishuri mugiye kwiga ntabwo ari ikibaranga gusa, ahubwo n'intwari barinda babihemo, baba babareba bakarabya indimi. Iyo mwambaye imyenda y'ishuri barabareba bakabatinya. Rero mumenye ko ubuzima bwanyu ari ku gaciro kanyu, mwirinde. Ubu nabaye umuntu w'umumaro, haba ku muryango wanjye ndetse no ku bantu bose bandi hafi. Mfite umugore ndetse n'umwana umwe kandi ndabakunda cyane. Ibyo nibwiraga ko bizagenga ubuzima bwanjye bikama guhora mba mu mwijima udashira, nakoze uko nshoboye mbiganiriza umugore wanjye, nuko nabafasha kubyakira. Niyo mpamvu ntigeze mperanwa n'agahinda, kuko niyo ubuzima bwaba bubi gute, ariko imbere hahora ari heza. Mujye mugira icyizere cy'uko ejo ari heza kurusha hahise, kandi mubereho ejo muhateganyiriza buri munsi. Murakoze kandi mugire amahoro y'Imana. Iyi nkuru y'ubuhamya bwa Rugwiro yanditswe na Niyonzima Eric, yasomwe na Niyonzima Eric afatanyije na Nigena Liliane. Amajwi n'amashusho byatunganyijwe na Izerimana Fiacre. Mwarakoze kudutega amatwi. Uyu ni umusozo. Turakubutsa ko iyi nkuru iramutse igucitse wakongera kuyumva kuri YouTube. Channel yacu yitwa Nyumva, hanyuma warangiza ugakora subscribe ndetse ugakanda no ku nzogera kugira ngo inkuru dukoze zijye zihita zikugeraho ako kanya. Nyumva akadomo rwa. Ntukicwe n'irungu.